Papa, papa, kuba ejo ko bari kugushaka. Bande? Nzabimana. Nzabimana? Nzabimana. Nzabimana, Nzabimana rwa rugabo rugendaga ruranyaragura mu nzira? Ni uwo nguwo. Ndama Nzabimana gonze. Nzabimana ntabwo umuzi? Ndama Nzabimana ra. Nzabimana ndumuzi, njye siko muzi. Bya birakureba. Ubwo ujaje uranywa ndi wishyure. Bya birakureba rero. None nje ko mumenye. Ni amadeni gondimo. Utagabamo se ubwo yaje hano aje mu misa? Nzaba ndareba amadeni gawe. Icyo cungu usirukijanye? Nende kugira ngo mene gano mazi duteke bya bijumba. Ebejomba aya pfuka jomba ubusa karindagire. Noneho ntabwo turarya. Bya bindi mwarota aya ntiyarya, pfuka ubusa karya amabuye, rindagire sha. Ubundi ikintu cyo nkukundiraga gutukana ubaga uwa mbere, byagera mu kurya ukagira ngo uri mu marushanwa, ariko guhaha ukaba uwanyu. Byaranyobeye. Iyo ndari inzara pe n'aba bana. Ubwo umuryango ureba imbere yawe. Aha. None se ubundi natekereza kuri bano bana, ariko nabo bamaze kuba ibigabo. Aba bana bagakwiye kwihahira. Oya pe, biranzinda muri iyi nzu byarihandagaje. Ariko si kubyara indumbagane zingana uca bikaba bitangurira n'umukandara do ubu ngo nanjye ndizamagabo. Ariko rero ibi nabyo bigomba kugira ukuntu ko binasobanuka, kuko ndakunda waje uri guhahira aba bana bangana guca ari abagabo b'ibisore. Oya, kuko nanjye biri kundera agahinda, nubwo kadahindura indombe, ariko biri kundera agahinda. Kandi nawe uri umubyeyi warabyaye, ukabona ushoreye abasore batatu badashoboye kugira ngo bagire n'ico bazana mu nzu. Oya, biteye agahinda. Mwababyeyi mwe, si ubusa agahinda koko. Kiraco kiranyica pe. Ibyana byanje ariko nabyo ni ibiti. Izi ngiki kigiye kunyana iduka ibwiye ko. Mu kanya caba gishonje ngo kiri gushaka ibijya. Ntunyagaguremo cyane, vamo ahubwo. Vamo kugira ngo udasonza. Kiraturumbutse, kigiye kunya, kiri kubona abandi bagazigamye. Pahayo. Ko numvise muri kugamba iby'ibiryo kandi nkundaga umucerira. Avuga idahiye. Umuceri. Kakanya. Abana banje iby'inda kumureka ari byo mukurikiranaga cyane. Kujirimo umusarani ubyumvishije gute? Kurasi ngo mu mabyi uhagaze. Ariko iby'ibiryo uhise ubyumva ushigukira hejuru. Ajya ngo ukundaga umuceri. Mwaje muragwigurira kumaze kurambirwa nanje. Raho narindi maboko. Kangwe none ngo ubwirera. Umva rero mu bana banje numva wihaye kugira kenge, ariko ndo ndakubwira umbagaze hejuru. Ngaho shinama. Shinama sivu. Ariko ubunye ndicaye. Dore mu bana banje ni wowe uteye imbere mu bwenge, nubwo mbona guri igikuru. Ejo nzagutuma kuri wa mugabo witwa Barangana w'iyiruguru. Nzaje kunzanirayo agoma kutaganje. Makuta goni kandi nibiki? Makuta ni amafaranga wagipfapfa we. Nakunda kamenya. Ajya ni kwanda? Kwa Barangana. Noneho aturimo 7. Ariko uzamwishuze menji agwe 11,500. Ubwo agaguhaye. Twaba tugize iki? Ubwo se nanyita igisambo? Ubundi sinduri ico wakimara we. Ah, ni kubaga weho. Rero mu gitondo urazindukira he kwa Barangana, aguhereza ibyo bihumbi aturimo 7, ariko umwicuze 11 gafunze. Uri kumva? Rwose namara kugaguha uganzanira uko gakabaye ari imbumbe. 11, 10 ni iryanje, kimwe n'icyawe. Yemwe kukangaga. Gukanga utari gukanga wona nanakuvuna. Si Wambwa. igikenya si Ngigikenya, ngigikenya. Ni igikenya ni. Igikenya. None si ubundi ta Mbese ubundi ndagakuzaniye watutwara? Nago mva mwese none ndago mwangana kongana no kururarama dore cyo cy'ubukoti bubi. Mbe wamva. Murekezi. Wamva. Nawe gabanya amagambo ubundi kinicaye mu mbegeti ikintu cy'ikigabo kizemo. Sipo wowe icyo ndende buri kubona. Ndebera ta wicara mu mbegeti wabuze iki? Nawe Si ni umwana kubyara umwana. Ubundi wakwambara igikoti cya ndashonje. Ubundi wowe utwaye uturutse. Ziba wananakuvuna uwo n'ubugofero bubi yagira ngo ndebera ukagaragara ngo umunyabibazo wakwambara ubundi iyo ngofero neza 1000 ukiyazana umva si umvumva ukiyazana 10 urinzanira umuha 1000 uko ubyumva mbwira se mbwira. Igari. Noneho njyewe nje ndababwira mwumve kumva muri kuvuga iki eh? Sindagonda guhubu. Oya ngo ndaguragira ute, oya ngo ndaguragira ute. Ndagonda guhu. Ngo ndaguragira ute. Ndagaguha, ndagaguha. Ongera uvuge ubusa ngo ndaguragamba. Ndagaguha. Naba umva mwese noneho ngiye kugira ngo mubyemere dore ngo birasa kuri kubi kugora utwo mwe mu byagenze gute eh? Si wowe ndariye navoka nawe nabitse eh? Gute ndabera.